Gana Action. Niba ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umusirimu, gana Action. Muraho, amazina yanjye banyita Uwase Vanessa. Nkaba nk'uko mubibona nyine ndi umunyeshuri hano muri Action College, nkaba niga mécanique automobile. Ngiye kubatera inkuru y'urugendo rwanjye rwo kuba naratangiye kwiga mécanique. Ubundi nyine nkiri umwana muto cyane, natangiye nkunda ibintu by'imodoka, bijyanye n'imodoka, nkumva ko nzikorera imodoka yanjye ku giti cyanjye, ariko abantu bakajya banca intege, inshuti zanjye, ati: "Uri umukobwa, ntabwo wabishobora, urabona ahubwo wowe ugomba gukora ibintu nk'ibi ngibi bijyanye n'iby'abakobwa, ibintu bya mécanique, kunama munsi y'imodoka, ukajya munsi y'imodoka, wowe ntabwo wabishobora." Ubwo rero bakomeje kunca intege, ariko uko nagendaga nkura niga primary, secondary, nkumva nyine impano yanjye nayizamura, ariko n'ubundi byakomeje kwanga. Mpitamo ko numvaga bari kunca intege ari benshi, mpitamo kwiga kudoda. Ndabyiga, mbyiga igihe kirekire, ndanabikora, ariko mu buzima bwanjye nyine nkumva ndacyakeneye bya bindi bya mécanique. Ubwo nyine uko igihe cyagiye gishira gitambuka, naje kumva kuri radiyo ko hari ikigo cyitwa Action College, ikigo cyiza gitanga ubumenyi ku bijyanye n'imyuga runaka waba ushaka kwiga. Ubwo narabahamagaye, banyakira neza, bampa serivisi, bambaza ikintu nifuza kwiga, mbabwira ko nshaka kwiga mécanique, bambwira yuko mécanique nshaka kwiga ihari kandi naza kuyiga. Ubwo rero nanjye nabasobanuje nyine ku bintu bijyanye na mécanique n'ubumenyi bayitangaho, baransobanurira, numva nanjye nyine naza kuhiga. Uko niko nisanze muri Action College. Ubu ngubu naje hari ibintu byinshi nazi ku modoka cyangwa ku bintu bijyanye na mécanique, ariko ubu ngubu nsigaye hari ibintu byinshi nzi hano muri mécanique, nubwo hatari ibintu byinshi nari namenya nyine, ariko uko igihe kigenda gishira hari ibintu byinshi ngenda menya muri mécanique. Murakoze. Uratubwiye ngo wabanje kwiga ibintu bijyanye na fashion. Ese ko numva fashion na mécanique ari ibintu bihabanye cyane, ni iki cyo cyatumye ujya kwiga fashion kandi mu by'ukuri ukunda mécanique? Ibyo ngibyo byatewe n'inshuti zanjye zancaga intege, zimbwira yuko ku mukobwa nkanjye biba bitajyanye rwose ko kuba nakiga mécanique, bakambwira yuko naba ngiye kwigira igishegabo, bitaba bijyanye nyine. Ndavuga ati: "Ubwo naba ngiye kwigira igishegabo, ubwo reka nige kudoda, aba ari byo niga rero mu cyimbo cyo kuba nakiga mécanique." None wize kudoda urabirangiza, tubwiye ko wanabikozeho. Ni iki cyatumye, ni ryari wumvishe wumva ugomba kuva mu kudoda ukajya kwiga gukanika? Icyo gihe nari ndi kumva amakuru asoje, batanga itangazo ry'uko hari ikigo cyiza cyitwa Action College kandi gitanga ubumenyi ku bihereranye na mécanique. Ubwo icyo gihe nahise nkanguka mu bitekerezo nyine, ndanumva ko cya gitekerezo cyanjye nari mfite kera nkiri mutoya nakizamura, noneho nkaba nagishyira mu bikorwa. Ikindi kibazo nakubaza, wambwira hari uburyo wumvaga mécanique, wumva mécanique uburyo biba bimeze ariko utaratangira kubyiga. Nyuma y'uko waje hano muri Action College bagatangira kukwigisha, ni irihe rindi shusho wabonye rya mécanique utari usanzwe uzi? Okay, nyine ubundi numvaga ko mécanique ari uko nayumvaga nyine mu bitekerezo byanjye, numvaga ko ari ibintu nyine byo gufata imodoka, hari utuntu duto twayangiritseho ukaba wadukora, ariko ubu ngubu ubwo natangiye kwiga mécanique, nasobanukiwe yuko ushobora noneho nawe kuri bwa bumenyi runaka ufite ushobora no kuba wakikorera ikinyabiziga cyawe bitabaye ngombwa ngo usanasane. Okay. Noneho wagira inama abandi bantu, tubwiye ko baguciye intege, gira inama abandi bantu bumva hari ibindi bintu ari gukora ariko afite nk'ikintu akunda, cyane cyane mécanique. Mugira inama ni nk'iki wamubwira kugira ngo nawe abe yagana umuhamagaro cyangwa se ikintu akunda? Buriya mu buzima biba byiza ko ukora ikintu ukunda. Byanze bikunze, iyo ukora ikintu kandi utagikunda ntabwo bigenda neza. Ubwo rero nashishikariza umuntu wese ufite impano, ikintu yiyumvamo, kuba yakizamura akareka kugipfukirana. Ikindi kibazo nakubaza, wambwira. Ku gitsina gore, kwiga mekanike nk'uko wabivuze ni ibintu biba bigoranye. Wewe ni iki wabwira abandi bantu waba warabonye muri mekanike, nk'umuntu w'umukobwa wabavugira? Ikintu nabwira abandi bakobwa bashaka kwiga mekanike, nababwira ko kwiga mekanike ntabwo bahejwe. Umukobwa yaza akiga mekanike nta kibazo nyine, ntabwo ari ibintu Yabishobora? Yabishobora cyane rwose. Ntabwo ari ibintu bivuga ngo ni uko ufite imbaraga cyangwa ngo urije ya wapi. Umukobwa niyo yaba nta mbaraga afite, ariko afitemo iyo mpano, yiyumvamo iyo mpano yo kwiga mekanike, yaza akiga nta kibazo. Ngaho bitubwire ku giti cyawe. Nanjye ku giti cyanjye nyine, nanjye numvaga, kubera ukuntu bancaga intege, numvaga ko nyine nzakomeza ku butayeri. Ariko nyine nkimara kwinjira muri mekanike, nabonye ko ibintu byose bishoboka, kandi ko nyine ahubwo igihe natakaje mpfukirana impano yanjye ari cyo kinini. Ariko ubu ngubu nyine niyemeje nyine gukosora amakosa nari narakoze, nkagaruka mu murongo, impano yanjye nkayizamura, kuba nakiga ibintu bya mekanike. Ngatubwire ibyo umaze kumenya gukora, ujye muri détail, tubwire tumaze kumenya gukora ibi. Ubu ngubu nyine muri mekanike tumaze kwiga ibintu bijyanye na moteri, ariyo abenshi bita engine. Ubu ngubu muri nyine kuri engine nshobora kuba nayifungura kandi nkongera nkanayifunga, kuko nyine ariyo turimo turigaho. Turimo turareba imikorere yayo, ukuntu akamaro ikora, kandi ko ari inafasha n'imodoka kuba yahaguruka. Ngaho soza unashimira Action College, unagira inama abandi bantu muri rusange. Mu gusoza, nasaba urubyiruko runyumva cyangwa runeze amatwi, cyane cyane ngira inama abakobwa, kuba niba biyumvamo ko bafite impano yo kuba bakiga ibyerekeranye na mekanike, kuba batayipfukirana. Ndabaha ikaze hano muri Action College, kubera ko ni ahantu bazamura impano yose waba ufite ku bintu bijyanye n'imyuga yose runaka waba ushaka kwiga, cyane cyane ku bijyanye na mekanike ariyo ufiteho ubumenyi ushaka kuyiga. Murakoze.